Musanze yasanze Rayon Sport ahangaye Kigali iyishyira mu gafukira kubita havugwa byinshi ingagi nkuru ariko witeguye neza ni utsinda mwivuga rwose migi n'umukinnyi wakinye umukinnyi mwiza twamenye mu mavubi tumenye mu ikipe ya APRFC Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda ba umwe muri bo Fortebet tsindira amamiliyoni akakanya Abakunzi umuryango TV turabasuhuje na makuru y'imikino ndi Joseph iradukunda na mugenzi wanje Mugabo Steven tsindira amamiliyoni nonaha ngo ni papa millions papa millions in the house yes yako muranyizwa niki ugashize utubwiraga ko muri weekend y'imikino byari bimeze neza Arsenal yaratsinze waje tubona andi makipe yitwara neza cyane ariko se ntawe kizere cyaraje amasindera Akizera bo cyaraje amasinde mbone ikipe imwe mwibuka ku ipari twavuzeho ubushize ni ikipe imwe yonyine yabyishye imwe ya Nice uva ngo ari abasesenguzi batanakunda hari abasesenguzi batakunda no za League A iriyo mu Bufaransa abenshi ndabazi bari nabakuyemo imigu kuko ari nuwa nandikiye ambwiye ati wana papa miliyo asante sana akushaze kugira ngo nakubwira asante sana oya nubwo nubwo atakora geste nta kibazo rwose kuba abantu uwashimiye rwose nanjye ndakubwiye ati fresh sana ubwo harabashimiye rero bavuze ko tutari ahangaha tuhabereye ubusa no kugufasha kugufasha kuguha umurongo wo gutekereza ubundi nawe kamaramaza cyane rwose ako kanya Fortebet nkuko rero bisanzwe n'ubundi muri weekend ishize hari imikino itandukanye nano mu Rwanda nago twayibagiwe gusa ntago byabaye byiza ku ikipe ya Rayon Sport ese iva muri course y'igikombe niko bivugwa nubwo ubwo wababaza ngo bakubwira ngo baracyari muri course ikipe ya APRFC irarushaho Rayon Sport amanota 7 iracyazigemye n'umukino irateye kushobora kuyirusha 9-6 niba nibuka neza ariko Musanze yasanze Rayon Sport ahangaye Kigali iyishyira mu gafukira kubita havugwa byinshi ingagi nkuru ariko arega we impamvu mwishyongoyeho we no kudupinga ora dupinga oya nayo nari nibereye kuri match nanjye ndikureba rwose ndebe ikipe ya Rayon Sport Naye aragerageje ariko uhamya kandi utari imboga n'uri imboga n'uri imboga musanze meze neza meze neza rwose yakinye neza wabonaga ko ari ibintu biteguye hamwe n'umutoza wanyu Sosten ndetse na Migi abantu bagiye bavuga byinshi niyo mpamvu ngarutse kuri iyi kipe bamwe bakavuga bati Migi bya bindi tujya tuvuga bya juju ibintu biraho ngaho ubona ko atari iby'ubusirimu reka mbabwire mwegwe mukunda Rayon Sport mujye mwemera ko umupira widunda Musanze nta kindi arbitrage ari meze neza abakinnyi bari 11 kuri 11 usibye impanuka yenda yabaye umupira ujya kurangira ko n'ubundi mwari mwamaze kurya igitego Rayon Sport ariko iyo mpanuka nayo Imana yakinze akaboko abana ntibagira icyo bajya kwa muganga barakira nabyo turabishimye Imana rero njyewe icyo nashaka kumvisha abahayo muri aka kanya baba badukurikiye mujye mwumva neza ko umupira widunda kugenda ugafata umuntu w'umugabo nka Migi afite urugo afite abana nk'uko nawe afite cyangwa se uzanashinga urugo ugatangira ukamushinja ibintu bitari factual yafashe amacupa abiri y'amazi anagira umuzamu rwose urabizi ko umutoza ni cy'abashinzwe ashobora gufasha umukinnyi washaka kuma amazi kuvuga rero ngo hari ibindi hari yoherejemo ari amazi ya Nile nubwo tuyamamaje itatwishyura tubona afunze neza ibyo bintu nta kintu bivuze Musanze yakinaga neza Rayon Sport nayo yakinaga neza ariko habayeho andiransi ikomeye cyane ku ikipe ya Musanze wabonaga ko iri determine izi kishaka Rayon Sport mwahujije ibitego ariko na Musanze yarabihujije ariko witeguye neza ni utsinda mwivuga rwose migi n'umukinnyi wakinye umukinnyi mwiza twamenye mu mavubi tumenye mu ikipe ya APRFC yitwara neza yatanze imbaraga ze ibyo akora yarabikoreye kuvuga rero ngo yararoze namwe Rayon Sport rwose namwe bibavugwamo ni byinshi nta hantu bihuriye Musanze yaratsinze kandi yaradeservinga uko byagenda kose ahubwo Rayon Sport nimwisuzume murebe uko byamera sha congratulation kuri Musanze kabisa murakoze cyane nitwe ngagi nkuru nuko nguko bimeze
APR FC iri ku mwanya wa mbere yo nago ihagarara ikomeje kugenda itsinda amakipe arashaka igikombe cya shampiyona Rayon Sport muracyari muri kurse y'igikombe cy'amahoro za Bugesera ndumva ariyo muzakurikizaho ndakeka itabatsinda ku gikombe ni murakumuka mwitoje neza ni cyanyu zamugitwaye nko kucuro ya gatandatu nizere ko ibyo byose muzagenda mubikurikirana ariko ibintu byo gusebanya rwose Rayon Sport nimwumve nicara hano ndabakunda aho ya nimwongera kugiraho musebya nkuko utazana ubwo ngo Steven ngo kuri yango niho tugambaniye kuri Musanze hoya ndahenga na pe respect zawe nkuko nayo watsinzwe ubyemera cyane n'abantu bageze ubupira uri dunda rega nanjye ko bakiba cyacitse n'abantu mwe nanjye ko bakiba cyacitse na kipe idatsindwa mumbwira ikipe mu mateka itaratsindwa ntabwo yabikiri ikipe none ntabwo yabikiri ikipe wo n'umupira twagarutse rero hamwe na Fortebet turashaka n'ubundi kubaha za miliyoni nabonye muri seri ahari mikino Sassuolo na Napoli kuri uyu wa gatatu zirakina ku isaha ya saa moya nabonye Inter ndetse na Atalanta nazo ku isaha ya saa tatu na mirongo ine n'itanu zizaba zikina iyo niyo mikino nabashije kubona ariko n'ubundi turi kumwe na Steven Mugabo mbanze neza ko ntacyo twabura narakimwe mwabura icyo kandi hari icyo nshinzwe ariko ubanza umenye umuntu winjiye mu nzu ubanza umenye ninde uhari bamwibutsa ngo bitazagucamo ngo ntari icyo tutaguhaye murakoze cyane rero uyu ni wa mwanya tujya dukunda cyane wo gutsindira amamiliyoni nonaha akakanya tuvugana ni ukuvuga ngo ngenda guha ipari y'amakipe atatu odi ya gatanu ngenda kubwirayo nerekaho nawe yawe ntabwo ari ibintu bikanganye cyane reka nkwereke ikipe ya Inter na Atalanta turasaba yes Atalanta irakubagana cyane kwinjizanya umukino urangira kimwe twe dushaka yuko binjizanya bitatu bingahe ariko dushaka ko binjizanya Steven hano turashaka kuyatahana none nayo oya aya ngaya ngewe si nge ndashaka ataha ndashaka ataha pe kuko ni mugoroba araga fakture nshaka kuza kwishyura hano ndi buze guca umukino rero wa Liverpool na Southampton muri FA Cup Liverpool atwaye igikombe ariko muri Premier League yaragitwaye iracyategereje iracyari ku murongo ahubwo yatwaye icyo bita Carabao Cup Carabao barayimanitse rwose ebantu umutoza ameze neza arishimye no ku rutonde rwa shampiyona berega ko baracyari imbirimbiri n'utari imwe hagati ya Liverpool na City ndetse na Arsenal imwe rimwe ariko ubona ko nyine bameze neza cyane hano rero na FA Cup ni ukuvuga ngo uriya mutoza ari kugira ngo asezere neza agomba gutsinda uyu mukino furumu kuko arakubita Southampton nk'akana k'agahinja arakubita atababarira undi mukino uryoshye cyane wo muri FA Cup tuzabonamo ibitego birenze bibiri n'igice aho dushakamo ibitego bitatu gusa mu mukino wose ni umukino wo muri FA Cup uzahuza ekipe ya Nottingham Forest n'ekipe ya Manchester United Nottingham Forest versus Manchester United. Iyo ni odi ya gatanu over ya kabiri n'igice kuri iri manga odi ya gatanu ngewe ndashyiraho bitanu kubera yuko ndakubwira ngo ukinira mu rugero Fortebet iragusaba kugira ngo umenye ko ugomba gukinira mu rugero nakuvuga ngo urakoresha amafaranga yari yagenewe gukora ibindi arakana waje umbwira ubuti ngo nari narajyanye imitungo yose ngo yarariwe ngo usakuza mu itangazamakuru ntacyo bigufasha umusirimu uvuga ayo magambo wikicisha abana inzara oya nari umusirimu nta musirimu turabasirimu ngo nari narabimaze gute se wowe nta mu mutwe ufite se oya nta musirimu ukora ibintu nk'ibyo ngibyo umusirimu akina mu rugero umusirimu amenya umuryango we umusirimu arimenya umusirimu ibintu byose akabikora neza mu gihe cyacyo ibindi rero ni umusirimu akina mu rugero so rero nawe tsina ari cyo mwashinja Fortebet nk'uko ujya mu kibuga ugakina ukumva umubiri igenze neza ariko ukaba watsikira yenda ukagira akayinja ni nk'uko Fortebet nawe ujya gukina wishimye ukamera neza wanaribwa ukihangana ariko nawe ubuzarya gusa kubera ko wakinnye mu rugero nta kibazo no muri football rero uratsikira ko ntuyiveho kubera ko ubuzi neza ko igira ubuzima bwawe cyane rwose nyuma ugiye gukina wirinda ugakinira ahantu heza ariko nanone n'ibyago byakubaho ntubigire iki intambara ukine mu rugero iyo ni message ya Fortebet nanjye ntabindi ndibwo ngiye kubabwira gusa ikindi ndibuze kubibutsa gikomeye cyane abana bari munsi y'imyaka 18 nk'uko mutemerewe ibyo ngibyo rwose nk'uko wumva yuko utemerewe inzoga ni kimwe n'uko utemerewe umwana hari ibyo bataba yemerewe banza wige neza
ubundi giye cyawe nikigera nawe uzabemenya. Kwaze tubona hari uwo bavuga ngo werekanyeshe ariko twaje kumenya ko yarafite imyaka 22 nk'abantu mwarikwigushaje. Usibyenda ko leta yazashyiraho ubundi buryo hakabaho uburyo abantu bakuze bajya biga bakuze. Ariko nk'ubu ngubu uyu mugabo Steven wamufata ukamujyana muri secondaire kwigana n'abana ukambwira ko yakicara amasanga cyangwa yagera zira ku isa. Yajya kubwira ati nari igihe umwana igikumari byo nari. Uko byagenda cyane. Abato na abato tubafata nk'abato ibindi ubundi umwana uri umunsi imyaka 18 ntiyemerewe betting ntiyemerewe akabari ntiyemerewe ntiyemerewe cyakora yemerewe kugurirwa kurindwa inzara ndetse agahabwa n'uburezi rwose kugira ngo azabe umugabo nk'uko nyine tubona ahangaha tsindira amamiliyoni nona Fortebet nona Steven ndagushimiye murakoze cyane Jeff reka tuzongere ubutaha mu kindi kiganiro kimikino tsindira amamiliyoni nona hamwe na Fortebet turi kumwe na papa millions tugaruke ubutaha. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda ba umwe muri bo Fortebet tsindira amamiliyoni aka kanya.